ngiye guca iyi minyururu imboshye ngiye kwiga akongera kuguruka bishobora kunkomerera bikankomerera ariko nzabikora ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone vuba aha iyo marira yose azashira vuba aha y'amaso azabona izuba bishobora gufata igihe bishobora gufata igihe ariko nzarubona ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone nzatembera mishema uno muhanda nanone bose bazongera bandangamire kandi bazabona ko nkomeye ngiye kumva abana baseka ngiye kumva amajwi aririmba ntibizatinda kugeza numvise ayo majwi ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone ngiye kumva aho urumuri ruturutse mu ijoro rumurikira aho umurasire kuri njye umunsi umwe nzarwumva ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone nzatembera nishemo no muhanda bose bazongera bandangamire kandi bazabona ko mfite imbaraga sinzongera gukambakamba ukundi nziga guhagarara kandi nshikamye sinzongera kugukundi kuko nziga uko bakomera cyangwa kuba umunyembaraga vuba aha aya marira azashira vuba aha y'amaso azabona izuba ntibizatinda kugeza ndibonye ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone ubwo nzongera guhagarara ku birenge byanjye nanone nzongera mpagarare ku biganza ku birenge byanjye nanone.